Ngo ngwiki? Ni nande aya. Ese iyo uri kumwira? Iyo uri kumwira bigira gute? Ukuntu byari bimeze rero, nije kukureba, mperutse guha abapapa bari aho hepfo tugura ubutaka nyine, bari bataranyandikira icyangombwa nyine, bataransinyira ko babumana, ko ngo hari utuntu twaburagaho dukeya. Nari nje kukureba nyine ngo umbwire ukuntu biragenda, niba si ukora muri serivisi z'ubutaka se, uri noteri wikora? Kubyumva, ndi kubyumva. Abo bagabo byagenze ute? Bangurishije ikibanza nyine, mbaha makeya kirarangira. Ese ko kugura ikibanza bisaba kuza kwa noteri? Ubwo hari undi munoteri mwagiye hose? Nawe nyine twahuye gutyo, nanjye umuntu ugurisha, nanjye ngurisha, ibyo bintu nari bisanzwemo, ariko ubu byabaye ikibazo yuko nta cyangombwa bari bafite. Ibyo bintu rero byarahindutse, sinzi niba ubizi neza. Iyo umuntu agurisha ubutaka, kugira twizere ko ubutaka ari ubwe, aza hano. Hano niho ubu ngubu ikintu nyine dukora, uragira hanze nkwereke wenda nko kuri uno mugabo. Iyo umuntu aje kugura n'uwo bagurisha, babikorera bakishyuraniraho, bagasinyira no ko. Njye nayimenyereye bimwe bya kera, umuntu yabaga ahari agatanga abagabo. Ibyo ntabwo nayiderutse nyine, bangiriye inama, bambwira ati risike umuntu ajya kwa noteri ubishinzwe, akaba yakwandikira igipapuro nyine abakana ubutaka na serial number zabyo. Ibyo nyine nibyo natari nakamenya nyine, ubwo nari nje gusobanuza mu munyamakuru. Urumva rero, kuri ibyo bintu njye nta kintu nagufasha, kereka muri kumwe n'abo bantu, cyangwa se wenda ubwo wanasanga atari na nyiri ubwo butaka, kuko mugomba kuba muri hano. Sha, ndumva nta kintu nagufasha abo bantu mutari kumwe hano. Ubwo amakuru mashya nubwo ni ayahe? Ni ukugenda ukazazanye n'abo bantu. Kuko bigurisha sinari imari, sinzi, ntabwo mwaje aha. Ni abaturanyi banjye, ndabizi, ntabwo banditse nyine. Ubwo nyine ntagira nk'imakuru mbimenya, aho niduhura ndabazana. Mugire umunsi mwiza. Bazane ubufasha, nta kibazo. Murakoze kandi mwebwe. Bakoze n'ibindi turabikubwiye. Ngiye kujya kureba muri mutuvunje, umbabarire, ni umuyobozi ukomeye, baza kunshyira muri risk, ugira ibindi bigambo urenzaho, nakubaza ngo aya mafaranga twayakuye, sibyo? Mwihorere, wowe umbwire ko nyine ari akazi twabonye. Twageze kwa moteri Kuvunje. Twagiye, sinabikubwiye, ni noteri. Mwiriwe neza. Ubu nk'uko tubona umuyobozi rero niba uri no muyobozi w'iki gusa nyine cyazi na basi irarenze. Hano hantu ni sawa, hameze nko mu rugo. Tuje kuvunjisha, twebwe tuje kuvunjisha hano tuvunja dufite amadolari Amwe y'amafaranga nyine y'amanyamerika, sinzi niba ubizi, gusa nyine nawe urabona ko umuntu yaje ameze nk'umusirimu. Kubibona nyine ewana. None uradufasha iki rero? Ntacyo. Ahangaha ni kwa Notini. Ntabwo uvunja. Hoteli aho ubundi usanga uje murahazi. Ahangaha dukora ibintu bijyanye n'ibintu by'ubutaka, itanga ibyangombwa. Hatwereka amafaranga dufite nayo. Ntayo kuyagana dusukuye mu butaka. Twakuye mu butaka, urumva n'undi ukora ibintu bijyanye n'ubutaka. Mwacukuye se? Mwacukuye mu butaka? Oya nyine, twagurishije ubutaka bw'amadolari. Mwabugurishirije? Babugurishirije ko ubutaka bagurishiriza kwa Notini? Ese Mu muhanda. Umuhanda se bagurishirizaho ubutaka? Ubu ibyo ntabwo bikemewe, ntabwo bukibaho. Mbese ubutaka busaba kuza ahangaha, kandi hano njyewe mbizi neza ko ari banki hano. Mbese hano ntabwo ariho bavunjisha? Hasi havunjira, reba ukuntu hasi. Inzu y'umweru. Umwe sa n'amafaranga mfite. Ahangaha rero ibyo bintu ukeka n'ibyo banki yarahabaye ndatakihari narahaye, kuko ino nzu nanjye yubatse, naje muri kino cyaro gukoreramo, maze n'imyaka 3. None si yo banki yagiyemo rye kandi njye wubatse, kandi yarahubatse ari umurima babikaga mu murima se? None se ko twabajije umuntu twebwe watubwiye uzi ingano bavunjisha, aturangira kuri za baribo za Nyabugogo, twumva ngo ni kure, uri kumva? Noneho barangije atubwira ngo hano hafi, ngo arahandi hantu ngo haba ngo banki ngo y'umweru ngo ibikora, ngo twahajya. Niyo mpamvu rero twari tuje hano. None uri kutubwira gute ngo hano ngo ko atari banki? Mwavuye mwaje hano muturutse mbere yuko muza mu moto? Twe dutuye hano hirya, mo hano hirya no hano hepfo, ntabwo ari kure, ntabwo hano hafi. 500, 500 ugera. Niyo mpamvu batubwiye ko nyine ngo Iyo bababwiye ngo banki iri ku nzu y'umweru, mbese muri ino karitsiye iyo nzu y'umweru yonyine ihari? Biseka ni ibintu. Aha ngaha ni kwa noteri, ntabwo ari kuri banki. Iyi nzu wigeze ubona imeze nk'iyi? Si ikintu mwe bibasaba, igihe nimureba umuntu wahabarangira ahabajyana, kuko hano Uretse n'ubundi numvishije abavuga ngo gukora ku bintu ngo bijyanye n'ubutaka. Ibintu bijyanye n'ubutaka byo Aribyo ngo bita nateye noneho ngo wowe Ubyiga extérieur. Moteri. Urashaka kudufasha, uradufasha nyine. Twebwe nubwo tuvuga ngo twagurishije isambu, ariko ntabwo turayitaha. Ni uko nyine uwo muntu yaba yadufashije akaduha nyine nka avance, ni nka avance kugira ngo ubwo butaka tuzabumuhe, uri kumva? Gusa kugira ngo nyine udukorere igipapuro cy'uko ubutaka ari ubwacu, ukiduhereze nyine ko ubutaka ari ubwacu, nurangiza tugende tuyamuha, duhe andi madolari asigaye. Ibyo bintu birashoboka, ntabikora 40,000. 40 se? None se ikibazo ubutaka uzi Ibyo bintu ikibazo ubutaka rero 40 bikadusaba nuko uzi ikintu cyo ngisabwa, muzana abantu bemeza ko ubutaka ari ubwanyu, nk'abaturanyi cyangwa abandi bantu bo mu mujyi. Hoya, n'ubundi turagira ngo udufashe. Twe n'ubundi ubutaka ntabwo ari ubwacu. Twe nuko tugira ngo ugende nyine, niba ari no kubukabira, niba ari no kubufotora, utere n'ibibazo byose, ubupime. Twese style zabo. Tubutwandikaho nyine bwite ko ari ubwacu. Bandikaho si ibintu bitari ibyanyu gusa? Oya. N'abandi. Ni ubwacu. Ni ubwanyu, kandi mumbwiye ngo ntabwo ari ubwanyu, ahubwo mwenda bafungisha ubutaka gusa. Nyine rati tumubwire ibintu uko bimeze, turebe ko yadufasha. Aha tumve ikintu dushaka kudufasha. Ubutaka ntabwo ari ubwacu, ariko ubu turagira ngo twandike ubu ubwacu, ngo nuko mugurisha twinjize amadolari. Ikibazo gihari ni iki: ubutaka nyirabwo yarapfuye, nyirabwo yagiye hanze, ntabwo Nyirabwo, reba nyirabwo ubutaka nyiri bumaze nk'imyaka 10 buteretse hariya. Nta muntu ugeramo. Niyo mpamvu njyewe nshaka kuba nyine nyirabwo nkanabugurisha. Njyewe rega sinzi nawe, ntabwo nzi. Njyewe ndi umugabo hano w'umukene wo mu karuri hariya. Hajemo n'ibyatsi. Njya numva abantu bo muri zino karitsiye nzi mukeneye, ahubwo ikibazo ahantu kiri ubwo ni miliyoni muri bumwe, kuko nanjye ndaba ngiye mu bibazo byanyu baje kudufata nanjye Miliyoni se njye nkafata nka Sinzi. Miliyoni aba ari amadolari angahe? Amadolari nyine 1000 cy'idolari. Ariko dufite angahe? Urumva nazibakinira, ariko ubwo nimumvungisha bakajya mu kazi. None wowe Miliyoni nayibyaza. Aya ni angahe? Ko ibyo ni 100,000. Eh, kandi wabonaga ari amadolari 2 njyewe ngo ngwiki. Ni nande aya? Mwebwe twe tuzi ko ni amadolari 2. Ibi ngibi si ibi ngibi ni 2000, ahubwo ni 3000. Mwebwe kamabwira, mwe ndashaka kubafasha nga mwe ndabafasha, ahubwo ugire Yoza ko yajyanye ikibazo. Ngiye muri pause, mugende ndabafasha. Katubanze ubundi se amafaranga ni mazima? Babanza nsubize amafaranga yacu. Wowe sa hano turayakwiye, wowe urimo uradutwara amafaranga yacu yose. Ayo nanga ni Aya ngaya nta serivisi, kuba twavuganye gusa nyine tu, kuba twavuganye nabwo hari amafaranga muba mugomba kumva. Idolari 1 ryose si rijyana. Idolari 1, kandi ayo mafaranga nabonye ko ashobora kuba Uzi ko ariyo mafaranga bayaduhayemo kutwishyura gusa ubutaka? Baduha 1, 2, 3, 4. Barabitse. None wowe- Uvugane n'uwo muntu bibakorere, uwo muntu cyangwa ari uwa miliyoni. Cyane twe turi kubara nabi, ariko ndi kubona hari yanditseho 100. Ni 100 nyine, ni igiceri cy'100, kubona atari amazeru abiri sige. Nanjye ubu ngubu ni 100 nuko ari 100 by'inoti mu Rwanda hano tutangira wabateye. Ese iyo bari kunywera, iyo bari kunywera bigira undi. None se uko yajyanye urwagwa ndaruha? Ese niba we ari 2000 biratumariye iki? Nyine urumva umuntu yabibye, mugende abandi madolari menshi mu ndi namara kuyabaha muyanzanire hano, tubanze turebe nimba ano madolari. Niyo mugende muzane n'andi. Siko batubwiye ngo muduhaye. Aya ngaya ari kubakora kujya biriya bintu nyine tubikorere neza. Siko batubwiye ngo Twe batubwiraga ngo dore ngo mu gice ngo cya miliyoni ngo za 700, za 600. Umuntu Ese uri kutubwira ko ari amadolari 2? Si uri kubibona se? Ushobora kugira ngo ndi kukubeshya. Mbese njye naje muri kino cyaro kubeshya abantu, abaturage bo mu 100? Kandi nta nuko ukura nk'abanyarwanda. Aya ngaya si ubona yajyanye 10,000 byonyine, 10,000 gusa. Waduhase tukijyana n'ubundi. Aya kandi ari aya serivisi ku bintu mukoze, ibintu byose twaganiriye ni aya mafaranga nyine, ubwo ngubwo bihuriye. Uzana amafaranga yose urayajyana. Mugende nyine muvugane n'uwo muntu, ubwo mwe munsigaye 940,000 kugira ngo None se ubu twaruhiye ubusa? Nta n'akagari dutetse ngo turye, nta n'agaciro. Kira mugure ubwo bugari n'umuceri nyine, muzaze mufite gahunda. Ubu imisozi yose Bakorere birangiye. Yize. Twebwe ndashaka ko dukorana business mwebwe. Ku gaceri k'100. 100. Ibanga si ryo nakubwiye ngo wayiciye ikaduhaye. Akira amagurane cyangwa buri muntu muhe 100 100. 100 se base rivamo nk'angahe? 100 nyine rivamo 100. Nese uri kumva ko ari 100 ryavamo angahe se? Ry'umunyu. Ah, Umunyu kutagurisha. Ry'inyanya. Ugasanga ushaka kugura amaduhaye. Ubu si ukudutura, ariko si ukudutura wenda. None se ubwo kubutaka uradufasha iki? Kiri mbafashe nyine, murakora 900,000 kugira ngo afashe. Ahubwo usigara basi urimo uradukorera igipapuro cy'urukundo. Ubu ngubu nibyo ndimo. Twebwe nyine umva, we nushaka wandiko n'abamizire nyine atanaba ibyo Bishyiraho z'ubutaka. Ndashaka gushyiraho na metero 100. Njyewe mba ndi mu kazi ubu ngubu, ni ukubakora mpita nanatoroka. Ubwo se buri kumva ndi kubona natayitangira. Nese utoroka ugiye? Singaya amazina yanyu. Ese- Ku butaka ari ubwanyu. Ese nyine uragenda utaduhaye icyo gipapuro? Igipapuro nyine iyo murangiza kunyishyura nibwo nzakira. Ese muragenda? Ese tukwishyura? Ngenda cyayo. Munyishyura iki se iyo ko ari serivisi? Cyatwigire Nyabugogo tubanze tuyavunjike. Tugere Nyabugogo tubanze tuyavunjishe muri gare. Twigarukiye bantu. Tubanze tuvunjishe turebe ko 100. 100 tuyakongera serivisi iri bwirukanke tuzemo tuzanaga cyangwa tuzaze n'ejo nyine dufata igipangu Byose. washyizeho n'ibipimo. Muzanye n'1000. Za kido. Ariko ndayavuze ko dusigayemo n'izindi note zingana. Twicaye. Ariko izi note mwese barakomeza kuduha muri izi note icyo tugaze kuduha amafaranga. Ntabwo baduha amafaranga Kuko nguka y'iwacu, kuko Ese, reka reka reka, ntabwo. Ngakasha. Cyangwa muze muze nuko yaba kuri phone biboroheye. Pfa kuba nyine ngiye Amagi aya ngaya. 900. Ntabwo dufite nk'aya ngaya kuri phone. Muzane amazima nyine. Ayo ngayo si uko nimba ari 100 bari buguhe 100. None se wowe iyo uyajyanye baguha angahe wowe? Nanjye banyine. Kandi uri umuyobozi. Kuninza dore isaha zo kujya muri pause za. Ntabwo ndakizi. None se ndabona n'ibintu byose. Urabona ibintu ibyo nkora ni muri tegere se singuye kanani naramupimye ejo gusa muri 100 000 000 iri tangi yari kuzamura yabagamo amateke se uyu wose usanga umurima w'amateke n'ikawa. Iyi nanjye ndayi. None nyine dushaka bariho tujya kugurisha ubwo butaka, turahita tumubwira duhereze nk'ibintu byinshi byaya by'amajana. Noneho duhe icyo gipapuro ari umwinjiniyeri muziranye. Ndamugira abenjeniyeri se ko ari abantu banjye. Twubakira iriya. Iriya twubakira nyine. None iyi Iyi ni ndosi ahubwo ikibazo mukiri se nako nta kibazo, ushake 1900 bashyire umuhungu wanjye n'abahashyi. Tugende tugende urukumbi ubwo tuzaza mukureba ejo saa ngahe? Saa 8, kuko twari tujira tubwira ngo uri muri pause ejo. Gira ngo uzaze kundeba. Dufashe ufashe ejo saa 8 tuzaza kukureba. Wenda bafasha ngo ushake ukuntu mwohereza n'amafaranga kandi musongera kuri Tugiye kubwira ibigo rimwe ni rimwe zacu. Imyaka Dufite nk'umufuka w'umuceri ubuzima bwanjye bwose.